uwariwe wese uri ku isi ahorana amaganya. Ahorana amaganya. Udafite amaganya y'inzu afite amaganya y'umwana. Udafite amaganya y'umwana afite amaganya ya bene wabo. Bega usanga dufite akavuyo k'amaganya. Ariko amaganya yirukana kwizera. Nutabicungira hafi uzasanga usigariye ku izina ry'ubukristo udasana Kristo. Tukurebe tubone uri umukristo ariko kwizera kwarahunze. Ngungireho no kwizera. Udafite amafaranga uzabahute, ubwutize uzabahute, ubwo udakora uzabahute, ongeraho kwizera. Mbabarira umbwire ubari imyaka yose ubayeho, uyu munsi nibwo wibutse kutize, uyu munsi nibwo wibutse kudafite akazi, uyu munsi nibwo wibutse kudareka gutakaza kwizera. Iyabanye nawe kera izakomeza kubana nawe. Iyo umuntu adasenga kwizera kwe kuragenda. Iyo umuntu adasoma ijambo ry'Imana kwizera kwe kuragenda. Icyaduha mukabaho mu buzima burimo kwizera. Icyaduha tukabaho mu buzima burimo kwizera. Ugira umukoro wawe wihari uvuge ngo kubera iki Imana insaba kwizera muri iyi mibereho ndimo. Kubera iki Imana insaba kubeshwaho no kwizera. No kubera iki ibindi bimbeshejeho se ni ibiki? Mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa 39 wenda turaza kongeraho n'undi murongo umwe cyangwa ibiri, ariko ijambo turiho ni riri mu Baheburayo igice cya 10 n'umurongo wa 39. Aravuze ngo ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu. Amen. Twongereho irindi riri muri Yobu, Yobu igice cya 13, dusome umurongo wa 15 n'uwa 16. Yobu 13, 15 na 16. Aravuze ngo naho yanyica napfa nyiringira, nubwo bimeze bityo inzira zanjye nzazikomeza imbere yayo. Ibyo nabyo bizambera agakiza, kuko ari nta muntu wakana Imana uzaza imbere yayo. Imana itugirire neza. Amen. Nanone amen. Amen. Haleluya. Ijambo turiho Imana yashyize ku mutima wanjye tugomba kuganiraho igihe cyose nzabamagaze hano ni ijambo rivuga ngo kwizera gukiza ubugingo, cyangwa se kwizera kubeshaho, cyangwa se kwizera kunesha. Uko niko kwizera ndimo kuvugaho, niko kwizera mpawe kuvugaho. Umuntu wese unteze amatwi yumve icyo Imana irimo kuvugana nawe muri iri jambo ryayo. Kwizera gukiza ubugingo, kwizera kubeshaho, kwizera kunesha. Tumaze kuririmba indirimbo ivuga ngo unesha ibyaha zambikwa umwambaro wera, kandi Yesu azavuga izina rye ku Mana mu ijuru. Nta kindi kintu kidushoboza kunesha keretse kwizera. Haleluya. Haleluya. Ibintu bidashoboka muri siyanse bishoboka mu kwizera. Ibintu logiki itageraho bishakire mu kwizera, bigeramo mu kwizera. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwizera kunesha abantu. Ejo twari kumwe twarabivuze tugenda tuvuga ingero z'abantu batandukanye. Hari n'umugabo witwa Habakuki, igihe kimwe yari imbere y'Imana arimo arayibaza ati Imana kubera icyo dutanze mu maboko y'abantu twebwe turusha gukiranuka. Igihe Imana yari bavanye i Yerusalemu ibohereje i Babuloni, Nebukadinezari amaze gusenya urusengero rw'i Yerusalemu, Habakuki ngo arababara cyane ajya imbere y'Imana arayibaza ngo ngwino tuganire. Arayibwira ngwino tuganire, umbwire ni ibiki dukoze, kubera iki tugenje gutya. Ariko Imana imubwira amakuru ya Babuloni, uburyo umutima wayo wishyize hejuru, uburyo Imana ifite umugambi kuri Babuloni. Ariko iramubwira ngo igereka akantu ko kumubwira muri Habakuki 2, iramubwira ngo umukiranutsi wanjye, nubwo bimeze gutyo, nubwo hari gahunda idasanzwe mfite kuri Babuloni, ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Haleluya. Haleluya. Azabeshwaho no kwizera. Muri Babuloni kuhaba ntabwo ari ibintu byoroshye. Nimusoma Bibiliya muzasanga inanga zabo bari barazimanitse, Imana y'i Yerusalemu itavugwa, ivugwa bucece. Ariko Imana ibana n'abantu bagifite kwizera. Ibana i Babuloni n'abantu bagifite umutima wo kuyizera, bakayizera i Babuloni. Ibyo rero tugomba kubifata tukabihuza n'ubuzima bwacu tubayemo inahanga. Ni hehe uba, ni ibiki ukora, ni ibiki ubamo bigusaba kwizera Imana uko byagenda uko ariko kose. Ni ubuhe buzima ubayemo,
niye mirimo ukora nakaye kazi ushinzwe kagusaba kwizera Imana uko byagenda uko ariko kose kubera iki Imana irimo ivugana nawe ko uzabeshwaho no kwizera muri iyi si turimo kubera iki Imana irimo kukubwira ngo amaboko yawe nahagije ongeraho kwizera logike zawe nizihagije ongeraho kwizera kubera iki Imana irimo kukubwira ngo mu bucuruzi ufite ongeramo kwizera kubera iki Imana ikubwira ngo mu kazi ufite wicaye muri biro wicaye mu kazi runaka cyangwa uri mukora ibintu bitandukanye ongeramo kwizera nta yindi mpamvu ibintu byose mubona ahangaha mu isi birarangira birarangira umuntu ariga akabona akazi ejo akongera akakabura umuntu aracuruza akagera kure ejo akongera agahomba wahomba ejo ukongera ugatangira byose byose bigenda bisimburana ariko mu isi yo kwizera ni umuririmbyi aririmbye indirimbo ya 15 mu gakiza aravuga ngo isi nibizavaho ijuru rikavaho uwizera wenyine wenyine haleluya uwizera wenyine azabona amasezerano isi vuyeho ijuru rikavaho ibyo wari wishingikirijeho bitariho ibyo warebagaho bidahari kavuga ngo wizera azabona amasezerano Amen. Haleluya. Ejo mwarimu yaradusengeye kugira ngo tuzamuke mu kwizera tuve mu kwizera gushingiye ku kugira imiryango ukwizera kugushingiye mu bucuruzi ukwizera gushingiye kuri diplome uko nguko tukurenga warukwiye kwizera kufite papa na mama anko na data nande na warukwiye kwizera ko ufite na aunt n'inshuti n'abamuririmbana n'abamusengana n'abamaguhanuriye nande ariko hejuru yabyo ukavuga ngo badahari hano hari Imana kandi Imana niyo yabambaye hari abantu babafite batanabahamagara batanabazi batwana bihakana ariko umuntu wizera Imana azabaho bahari batanahari ndashaka ko tuvuga ku buzima ubuzima imibereho y'abafite ukukwizera imibereho y'abafite ukukwizera icya mbere nababwira mu mibereho y'abafite ukukwizera babaho mu buzima bw'ijambo ry'Imana mwanyumvise babaho mu buzima bw'ijambo ry'Imana ntabwo bahora bumva ijambo ry'Imana nta n'umwe bahora bafite inyota y'ijambo ry'Imana ahubwo bakunda kubaho no mu buzima bw'ijambo ry'Imana haleluya Yobu yaravuze ngo naho yanyica nzapfa nyirinda kandi ibyo nabyo bizampindukirira agakiza ni ibintu bigoranye kuba umuntu yarasenze yarariga buro ryera yaraje mu muri ranshawa akaterana n'amateraniro yo ku cyumweru ukamubona yihebye yababaye ngo tante yaranyanze ngo umuntu ngo nafashije ngo yaramvuze ngo umuntu ngo sinzi udutiku tumeze gutyo ngo umuntu ngo twaririmbanye ngo niwumpe mukiye inyuma y'abaguhe mukiye hindukira ubatera umugongo werekeza amaso kuma uvuge ngo badahari jyewe Imana turi kumwe haleluya nanone haleluya kubaho mu buzima bw'ijambo ry'Imana nicyo nifuriza abakristo b'uyu munsi kubera iki hari ikintu kimwe gishobora gukamura kwizera wari ufite ikintu kimwe gikomeye cyangwa n'ibindi birakomeye ariko reka mbabwire kimwe nibiba ngombwa ndaza kuvuga n'icya kabiri nibiba ngombwa nshyiraho n'icya gatatu ariko ikintu cya mbere gitakaza kwizera kigukamuramo kwizera cyirukana kwizera n'ubwoba sabaho nte ariko mana basezerana amaze imyaka 15 nayanditse mu ikayi nagiye kanyarira nagiye samatare mana waranyibagiwe mana warandetse mana yererere ariko Yobu yaravuze ngo naho yanyica hari abantu baba bafite kwizera bakavuga ngo no kumwuka wanyuma tuzaba tukiringe
bisohoje itara bisohoje tuzaba tukiyiringi twabaye mwisi duhabwa gakiza ngo tuzajye mwijuru nabwo twabaye mwisi ngo duhabwa gakiza ngo katwubakira amazu ngo kaduha abana oya twabaye mwisi duhabwa gakiza ngo tuzajye mwijuru niyo mpamvu mu Baheburayo bavuga ngo aba bose bapfuye bagitegereje ibyasezeranije ariko ngo bapfana kwize ariko kubera ko amasezerano yo kubona urubyaro amazi imyaka 10 ataraza ubwoba bwagufashe ubwoba bwakwishe wiringiye izindi mana wagiye mu bigirwa mana wagiye kubaza abaganga uko bigenda ariko yabo yaravuze ngo munkureho ayo magambo naho yanyica nubwitinze kunkiza nubwo abana banjye batakiriho nubwo inka zanjye zitakiriho ariko naho yanyica Hayiwa nzapfa nyiringira ubwoba butuma abantu basambana ngo babeho ubwoba butuma abantu baraguza ngo bagire icyo bageraho ubwoba butuma abantu bakoresha impapuro mpimbano ubwoba butuma abantu banyura inzira z'ibinyoma bakabaho mu binyoma bagatura mu binyoma bakaryama mu kinyoma bakambara mu kinyoma kubera ubwoba ariko hari abantu bari badafite ubwoba harimo Yosefu yaravuze ngo nubwo ndi umunyagano hano muri Egiputa nkaba nta mwene wacu magira na data na mama na uncle ariko kugira ngo nsambane ngomba umuntu ukomeye mu kwa Farawo ndemera gupfa gari ibintu byoroshye ninginga imana data ngo itugirire ibambe haleluya ndemera gupfa reba Yosefu se nukurura ko gafilme ukarebe ka Yosefu ari muri Egiputa atari buhamagara umuntu baririmbanye atari buhamagara umuntu yagiriye neza atari buhamagara uwo yambitse atari buhamagara uwo yagaburiye Nanswa wa ushaka kumpamagara ngo warangaburiye nagukwepa ukavuga ngo today nagiriye neza nawe ndamubuze ushobora kumubura kuko ushobora kumusanga mu gikombe cyatubata kwitaba ariko niba umubuze hindukira urebe Imana uvuge ngo witeka nzakomeza kukwizera haleluya cyane haleluya nzakomeza kukwizera nzakomeza nkwise haleluya Nanone haleluya. Haleluya. Kambabwira kandi kantu karanga cyangwa se imibereho y'abafite kwizera. Ngiye kuvuga aka kabiri. Nta muntu ufite kwizera ukunda kw'Imana iseba. Ahari. Muranyumvise? Ahari amuranyumvise rata. Nta muntu ufite uko kwizera ukunda kw'Imana iseba. Ahari. Abayumva igihe cyose yayihagararira akumva hariho hose yayihagararira umugabo witwa Eliya muramwibutse Eliya yaravuze ati ibi bintu birakabije muri Isiraheli abahanuzi barimo barapfa abatarapfuye barimo bararamya Bayali abandi bayobotse Asheri aravuga ngo birakabije Dukeneye icyubahiro cy'Imana muri Isiraheli. Umuntu ufite kwizera agenda n'icyubahiro cy'Imana. Aho ageze yumva yagipresenta, yumva yakigaragaza, yumva yakimurika. Haleluya. Umuntu ufite uku kwizera aba afite icyubahiro cy'Imana muri we. Aravuga ati ntabwo bibaho icyubahiro cy'Imana cyagiye hehe muri Isiraheli. Niye ntambara narwana bikamenyekana kw'Imana arima. Afata umwanzu ku giti cye aravuga ngo imvura ihagarara ntazagire n'ikime gitonda ahagarika imvura mu kwizera ntabwo Imana yabimubwiye yarabimubwiye jambo ntabwo Imana yabimubwiye ntabwo yigeze imubwira ngo genda uhagarika imvura ahubwo we kubera umurimo w'Imana kubera ishifuhe kubera kumva ashaka kw'Imana yongera kumvikana muri Isiraheli yaravuze ngo imvura nihagarara kugeza ku rwego imvura yabuze imyaka 3 igashira ikarenga bakajya kumushakisha bakamucira bugufi bati nyamuneka turapfuye ngwino aravuga ati sinatuma imvura igaruka mutaremera kuwiteka
nyuma. Haleluya! Haleluya! Mana we. Kugeza ubwo yisha abahanuzi ba Bayali 85 hari hari karume arabica abandi baravuga ngo witeka nyuma. Haleluya! Icyubahiro cy'Imana kigarutse abwira Ahabu ngo utegure igare ryawe ugende imvura itarakunyagira. Ahabu yagezeyo mu rugo imvura iragwa. Kubera iki? Abahanuzi ba Bayali bapfuye. Icyamu kagendana muri wowe ikintu cyica abahanuzi ba Bayali. Kazi kawe mu rugo rwawe ukaje ugenda niki inkota yica abahanuzi ba Bayali. Ryari tuzavuga ko Imana yawe ari yo ma ni igihe uzaba urimo kupresenta icyubahiro cy'ima imbere y'ibigirwa ma imbere y'ibyo bagukangisha umugabo utangaje Finehasi ngo hari umugabo witwa Balamu wari umuhanuzi n'ubundi witwa Balaki ngo yagerageje kuvuma ubwoko bw'Imana biranga bageze aho Balamu agira inama Balaki aramubwira ati rero ubu bwoko ndabuzi ubwo maze kubavuma bikanga batega inkumi zambaye ubusa ngira ngo kwambara ubusa byadutse muri iki gihe bimaze iminsi ibiri byadutse kera ubu arababwira ati rero batega inkumi zambaye ubusa barazibatega ngo barabajyamo barabasamanya kugeza ubwo babasambanirije mu ihema ariko hari umugabo witwa Finehasi wagendanaga icyubahiro cy'ima aravuga ati sinakomeza kubirebera ntiyajya kugisha inama Mose ntiyajya kugisha inama Aroni arahaguruka n'icumu rye arahaguruka ngo aragenda ajya mu ihema asanga aho basambaniraga arariba era warira bashitari gera hasi ngo yareye ko kanya umujinya w'Imana uva ku Isiraheli. Haleluya! Icyado abantu barwanirira icyubahiro cy'Imana mu bucuruzi bwabo mu kazi ko muri biro mu akazi akari ko kose ukarwanirira icyubahiro cy'Imana kugera ku rwego Imana isavana umujinya ku bacuruzanya ibintu bakenyereyeho bagira gute ahari banyanyagiza cyangwa bisiga ukarwanirira icyubahiro cy'Imana ukavuga ngo ubu ni jyewe n'abantu batubaha Imana ni jyewe n'abantu baretse Imana ni jyewe n'abantu batakaje kwize ukabiharanira ugapresenta icyubahiro cy'Imana ukagenda n'icumu ryica abagizi ba nabi ryica abana b'Imana ukagenda n'icumu ryica inkozi z'ibibi mu bana b'Imana. Ntago mvuga inkozi z'ibibi kubera ko ari abantu ndavuga hari utugeso twica abana b'Imana hari utugeso twanduza abantu b'Imana hari utugeso twanduza abantu baririmbiye Imana hari utugeso twanduza abantu bakoreye Imana icyago icumu ryo kugendana ukica utwo tugeso twidufite amazina twitwa Imana itugirire neza nsigaje kamwe nkarekeraho ngaho hari imibereho iranga abantu bafite kwizera kunesha kwizera kubeshaho kwizera gukiza ubugingo kwizera gukiza ubugingo iyo umuntu afite kwizera gukiza ubugingo abana n'Imana kubana n'Imana murabyumva abana n'Imana nkaho ari nk'amahitamo ye yonyine abamwisi sinzi niba kumvikanye abana n'Imana agira umwete wo gusabana n'Imana agira umwete wo kubana n'Imana kuruta kubana n'abantu agira umwete wo gutindana n'Imana kuruta gutindana n'abantu bahinduka Imana niyidahinduka Imana niba mureba Yobu yaravuze ngo kugeza ubwo nzapfa sinzikura kubinyangamugayo arongera aravuga hano ngo naho yanyica nzapfa nyiringira yayivugiye iki yabivugiye iki umugore we yaramaze
gereza na hariya urebe ko byakunda nyura na hariya urebe ko byakunda ariko iyo wabanye n'Imana irakubwira ngo mwana wanjye humura nzaba ndi kumwe nawe nuca mu muriro nabwo ntuzashya nzaba ndi nunyura mu mazi ntazagutembana Imana izagendana na mugerageze mubane n'Imana nk'amahitamo yanyu yonyine mu buzima bwanyu bwose Imana ibahe umugisha Yaka nsoze mvuga kandi ka kabiri kirukana kwizera kuri mu muntu akambere nababwiye ubwoba akakabiri reka mbabwire amaganya y'isi umuntu wari we wese uri kwisi ahorana amaganya udafite amaganya y'inzu afite amaganya y'umwana udafite amaganya y'umwana afite amaganya y'abene wabo bega usanga dufite akavuyo kamaganya ariko amaganya yirukana kwizera nutabicungira hafi uzasanga usigariye kwizina ry'ubukristo udasana Kristo tukurebe tubone uri umukristo ariko kwizera kwarahunze akandi kamwe nsorejeho nakantu kitwa kudasenga iyo umuntu adasenga kwizera kwe kuragenda iyo umuntu adasoma ijambo ry'Imana kwizera kwe kuragenda icyaduha mukabaho mu buzima burimo kwizera icyaduha tukabaho mu buzima burimo kwizera ntabwo navuga iby'abandi bantu biseye kuko namwe murabibona ko byarangiye igihe cyamaze kugenda ariko ugende ugira umukoro wawe wihari uvuge ngo kubera iki Imana insaba kwizera muri iyi mibereho ndimo kubera iki Imana insaba kubeshwaho no kwizera no kubera iki ibindi bimbeshejeho se ni ibiki burya no kwiyumva kwiyumva nabyo byirukana kwizera kumva ufite confidence kumva ufite ikize ukumva ufite hari ibintu byinshi biba muri logique abantu bagira logique nyinshi ngongereho kwizera ntacyo bitwaye ngongereho no kwizera iyo udafite amafaranga uzabahute ugutiza uzabahute ubwo udakora uzabahute ongeraho kwizera mbabarira umbwire ubari imyaka yose ubayeho uyu munsi nibwo wibutse kutize uyu munsi nibwo wibutse kudafite akazi uyu munsi nibwo wibutse kudareka gutakaza kwizera iyabanye nawe kera izakomeza kubana nawe Imana ibahe umugisha ndasoje harimo abagutakaje ariko harimo n'intwari mu kwizera harimo abavuye mu byirizerwa batakaza ibyiringiro ariko hari wabakomeje kwizera iyo umuntu arifite kwizera arakugira kugeza no ku munota wa nyuma na Stefano niko byamugendekeye ngo barimo kumutera amabuye ngo yarararemye abona mu ijuru haleluya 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 Ntabwo byakundira umuntu kubona ijuru agifite ubwoba bwo kubaho mu isi agifite amaganya amugoye agifite bene wabo mu mutima ko abo yakoreye neza aribo bazamugirira neza ko abantu yagiriye neza aribo bazamugarukanira neza yabagiriye ko abantu uko yitwararitse kubana aribwo ariko ongera uhindukire urebe ku Mana mu ijuru harima haleluya haleluya Imana ibahe umugisha nagira ngo twongere dusenga Imana Imana dutuze mu buzima bw'abayizera nari mvuze ngo dusenge Imana dutuze mu buzima bw'abayizera iduhe kwizera ariko iduhe gutura mu buzima bw'abayizera nanone ndinginga mwarimu yongera dufashe gusenga adusengera Imana itwimure mu buzima dusanzwe tubamo ngo kuvuga ngo nitwacuruza ngo tudafite tutasambanye nibindi abantu bafite inzitwazo nyinshi ariko ngiye kwinginga mwarimu adusengere atubwirira Imana ituvane mu buzima bw'amaganya mu buzima bw'ubwoba itwinjize mu buzima bw'abayizera Imana ibahe umugisha murakoze kadusenge duhagaze none ibahe umugisha dusenge duhagaze twese tubwire Imana ngo mwami utwongere kwizera tubeshweho no kwizera urakoze cyane Imana ibahe umugisha reka tugiye gufata iminota 10 tugiye kwigabana kugira ngo bibe na 15 hasigaye iminota 10 umwigisha araza gusenga ariko reka dufatanye dusenge umwanya w'iminota 10 ni myinshi uganira na Yesu hanyuma kugira ngo mubyumve neza mu mazi iminsi myinshi uyu mwaka kuva utangiye turimo turasoza kwezi kwa gatanu ku uyu mwaka utangiye tumaze kwiga inyigisho yo kwizera incuro zigeze muri zirindwi ntabwo tuba twamubwiye ibyo ari byigisha ariko tumaze kwiga ijambo ryitwa kwizera inshuro zigeze muri zirindwi kandi tugiye gusoza ukwezi kwa gatanu kugira ngo twinjire mu kwezi kwa gatandatu urumva ufite kwizera Yesu yabwiye abigishwa barambwiye ngo twongere kwizera arababwira ngo mwagira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi dushobora gutegeka ibintu dushobora kubwira umusozi batagwa n'umunyanja bikemera hanyuma rero
tugiye gusenga Imana twongere kwizera. Harimo abantu bacuruza muri muhano muza muri biganza. Igice kinini ni cy'abacuruza. Turabingingira ku masita yanyu mukorane kwizera. Amen. Mukorane kwizera kutangana no kutangana n'abariya mubana ku maseta badakijijwe. Nibise nakuriye. Bo bagize kwizera kwa kundi kwa mbere. Yatubwiye. Bashora bazi ko bazagira bate. Ariko mwebwe ntimugire uko kwizera. Ahubwo mwebwe mwumve ko ni ikiganza cy'Uwiteka kiri kumwe namwe. Eh. Bo bafite ibyabahagurukije, bafite nibyo bakorana nabyo, bafite n'izindi mbaraga bashobora kwizera. Ariko mwebwe ijambo ry'Imana iyi minsi ibiri irababwiye ngo mwebwe nimwumve neza ikiganza cy'Uwiteka. Haleluya. Muranyumvise? Hari abantu bavukiye mu cyaro muri muhano murari mugire muri iki hafi na mwese na batante ko mwese mwavukiye mu cyaro nta banyamugi bari muhano ndabona mwese muzamuye mwese hari abantu baraye ku rutara cyangwa se mu bintu bisanzwe by'imirago n'ibyatsi murahari uyu munsi muryama kuri matera uko yabiri ko kose muryama kuri hanyuma rero iri jambo rya kabiri yavuze ritakaza kwizera ryitwa kwiganyira cyangwa se amaganya muranyumvise niba wararaye ku murago uyu munsi urara kuri matera nta kintu wumvamo hari ikintu gihari hari ikintu cyabaye habaye hari ibindi abantu baryamaho bitari matera urumva utabiryamaho niba waravuye ku murago uyu munsi hari abantu bariye bya bijumba twajyaga turya kera bidashubije bya mu gitondo ikijumba ariko kakizindukira ukakirye kweza ubwo nakadakabyimba hari abantu babiri uyu munsi ushobora gucana gaze ukabona ubuzima buremeye ugashusha Imana mujye muyirebera mu bikorwa bya buri munsi Imana mujye muyirebera mu bintu mwavuyemo nibyo mugezemo hanyuma mureke kwiganyira mureke kwitukisha ku isenta tugiye gusenga ngo hari ijambo yavuze rikomeye mu mabiro yanyu no kumasetayani ntabwo Imana ihabwa agaciro kubera amagambo muvuga Imana iratukwa kubera amagambo muvuga niba murashobora kuvuga ngo nta kigenda wowe ukavuga ngo nta kigenda kandi ubona hari aho wavuye na iwanyu hari abantu mutunze imodoka muri hano nimuzamuri iwanyu batunze igare anyuma ibyo bintu iyo ubona ugendesha hari inyigisho ndi muzabyigamo nta kibazo iyobona ugendesha ukabona uratwaye iwanyu uhibuka nta kintu ubona nta kiganza cy'Imana ushobora kubona kuvuga ngo yakoze ibi n'ibindi zagira gute ibyo rero ibyo ni ibintu bisanzwe reka tunabireke ariko yifatire noneho ibyo ni ibintu bisanzwe n'abapagani bashobora wenda no kubona ariko reka noneho yifatire noneho mu burinzi bwa buri munsi amen yifatire noneho wowe nawe nubwo bakwishije umwuka ngo wishyure 5000 cyangwa wishyure 1000 ngahe buri munsi urabyuka ukongera ukabyuka kiganza cy'Imana n'abasirikare b'Imana nibo bakurinda hanyuma rero kubera ko nubundi azanakomeza natwigishe nubundi azakomeza kuvuga ijambo niko yatubwiye ariko reka mbabwire niba Imana yoro idutumaho 7 ngo tugere kwizera mureke 2024 twereke Imana yuko twize reka twereke Imana ukwezi kwa gatandatu kugiye kurangira igice cy'umwaka twereke Imana ko tumaze iminsi twiga imbere yayo mukiranutse azabishwaho no kugira gute murabona uyu mama murimo hano umwuka umushizemo yahita apfa ubu Kristo butagira kwizera ni nk'umwuka umwuka umushizemo yahita apfa umukristo utagira kwizera abapfuye kwizera ni umwuka duhumeka mu buzima bwa Kristo usenge rero mwambabarira abantu bo muri nyanza batukereka Imana tukayereka yuko tumaze iminsi twiga ijambo ry'Imana yavuze ijambo rikomeye umuntu akabaho mu ijambo ry'iki kandi hari igihe njya cyahariya nkabareba nkamukagira ngo sinanahageze abantu bo muri shike muba mu isoko muri nta kigenda twahombye iyo muri nta kigenda muba hano muri ijambo ry'Imana ubu muba mwaraje muba mumara iki hano ntaki nta ibaze nawe ubivuze ako nabamuye ni ngorane ibaze ubivuze
watangiye urangura Uganda none urangura mu Bushinwa ugiye no muri Turkiya yabaza umuntu uva muri Turkiya akavuga ngo nta kigenda ni ndege bana igitangaza kiragwira ariko mwabaye mute nta ki na urasenze uraje usenge nta ki ibaze yewe simvuze ngo nta kigenda ntagiyeyo wowe ukavuga ngo nta kigenda uyu ntiyagiyeyo uyu ntiyagiyeyo yaje kugutegurira amateraniro wowe waje nta ki usuko naso ni mufite nigitangaza no kuri ku Imana nta giki Imana yaguhaye abana batanu Imana yaguhaye abana batanu bangahe bageze muri secondaire abandi bageze muri abamagardienne barayagerere barenda kuyarangiza nta mwana birukanye ariko umuntu arashavuga ngo ntaki minerverse yavuye usuko naso ni mufite umwana ageze mu wa gatanu Imana azavaye none se mu wa kane yavuye ageze muri kaminuza Imana tuzabigenza dute none se secondaire yo ibyagenze bite Imana iri hano rero muri lanchawa tugomba kwigirira icyizere kugeza ubwo abantu babona ko dufite Imana Arata dusengera kubyifuza ariko tuza muri biganza tuvuga Imana tubabarire muvuga Imana tubabarire ntidukwiye gusubira inyuma no gucika intege tukwiye kugira kwizera kugira ngo dukize ubugingo bwacu Mana yacu turi imbere yawe turagushimiye Uwiteka niryo zina ryawe twize kwizera kandi kwizera n'ubuzima bw'umukristo twongere kwizera abagabo n'abagore abasore n'inkumi twongere kwizera abari hano mu rusengero twongere kwizera abari online wongere kwizera twese turi imbere yawe twanze kwiganyira mu izina rya Yesu twanze gucogora mu izina rya Yesu gusubira inyuma n'ibirimo mu izina rya Yesu ahubwo twebwe tugiye imbere turigira imbere dusanze uri imana yo kwizerwa uri imana idatererana abayisenga uri imana idatererana abayo abakubaha uri imana idatererana abakiranutsi uri imana ibabeshaho uri imana ibatunze uri imana ibigize imbere uri Imana isohoza amasezerano turabyanze ntidusubira inyuma kwiganyira turabyanze ubwoba nibushire uri Imana yo kwizerwa ntabwo uri Imana ikoze isoni uri Imana itabesha nta jambo nari mujye uvuga ngo ureke kuzarisohoza Uwiteka udushoboza kwizera tukurindire udushoboza kwizera tugutegereze udushoboze kwizera kugira ngo aho turi izina ryawe ryo gusuzugurwa ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro utubabarire utubabarire wongere utubabarire turakabije utubabarire turakabije utubabarire imyaka ugendanye natwe dukwiye kuba twara kwizeye tukabeshwaho no kwizera tukabeshwaho n'ibyo wakoze tureba ibyo wakoze bikadutera imbaraga turakabije utubabarire utubabarire ntidukwiye kuba dusa dutya ntidukwiye kuba tuvuga dutya ntidukwiye kuba dutekereza dutya ukurikije ibyo wakoze ukurikije n'ubunini bwawe ukurikije n'amaboko ugira ukurikije n'imbaraga ugira ukurikije n'uburyo utwitaho ukurikije uburyo udukuyakuya ukurikije uburyo uduhakeya ukurikije uburyo uturinda ntidukwiye kuba dusa dutya dukwiye kuba dusa n'imirimo yawe haleluya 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 abantu bo muri lanchawa dukwiye kuba dukuze dukuze turi abantu bakuze ku rugero hari ibyo twanga nk'ibyo Mose yanze dukwiye kuba turi abantu bakuze bashobora kubwira isi ngo ndabyanze kubera ko watugaburiye ijambo haleluya dukwiye kuba ari ukwatura kandi dufite turi ku maseta utwigishe kwatura ibindi bintu bikomeye turi mu mabiro utwigishe kwatura ibintu bikomeye ugendanye natwe imyaka myinshi dukwiye kuba dusadurica ugendanye natwe mu bikombe wagendanye natwe mu mataba ubana natwe twatereye imisozi ntiwaturekuye wadufashe ukuboko turagushimiye cyane turagushimiye cyane udutoze kugendana muri uku kwizera kandi tubeshweho no kwizera urakoze tugukomeye amashyi kandi
turagushimiye ko muri iyi minsi ibiri hari ikintu gikomeye uremye gikomeye hamwe n'umuja wawe watumye hari ikintu gikomeye ugomba gukora mu mitima y'abantu bumvise ijambo ryawe satani nakadutera ubwoba dufite imana ikomeye dufite imana ishobora byose ubwoba ntibukwiye kutuyobora ahubwo dukwiye kuyoborwa no kwizera tubisabye imana mu izina rya yesu Amen. Mana mu izina rya Yesu Kristo. Hallelujah. Uri Imana ishobora byose. Niwe wabyivugiye ubibwira umugaragu wawe Mose. Natwe turakwizera. Iyo mpamvu duhora imbere yawe dushaka ngo dukomereze mu kwizera, utwongerere kwizera. Ubwo umaze kutwongerera kwizera, unyemerere tugusabe nawe uduhe. Turi imbere yawe niho duhembukira, imbere yawe niho duhagira. Kubwo imbabazi zawe nyinshi, tugenda tubona utugirira neza umunsi ku wundi. N'ubu turasenze guhanagura amarira ku maso yacu uducingurira inzugi wongera utunezeze mu izina rya Yesu Kristo ureme ihumure mu mitima yacu uturemere ibyishimo waze kwifuza ku imitima yacu turasenze Imana itwongerera imbaraga muri uru rugendo turimo rugana mu ijuru uduhe kunesha isi umubiri na satani kuko ari wowe wenyine wabidushoboza kandi turi mu isi uduhe impamba ihagije uduhe impamba ikwiriye buri muntu wese abapapa n'abamama abasore n'abakobwa n'abasengeye mubakingurira amadirishya yo mu ijuru uwaze kwifuza ku imitima yabo akenewe amafaranga ubaha amafaranga akenewe inshuti ubaha inshuti aho bakeneye abantu ubaha abantu ndasenze ngo imana yigaragaze abarwayi ubakize abanyantege nke ibasubize mu imbaraga kandi abakeneye kubona ibirori abana bakabereka ibirori ubaha ibirori dusenge abatari babona urubyaro mubaha urubyaro dusenge abasore n'abakobwa mubashingire mu izina rya Yesu Kristo Imana icinzira mu buryo bwayo bwose ariko ihumuriza imitima y'abantu bayo turasenze ngo bimenyekane ko Imana ari ishobora byose uhagarare ku itorero ryawe wongera urirengere bundi bushya wongera usukemo ububyutse wongera usukemo imbaraga imbaraga zinesha urakoze Mana ugirire neza igihugu cyacu cy'u Rwanda abanyarwanda aho baherereye hose babona Imana mu buryo butandukanye kandi bakira amashimwe avuye ku Mana urengera u Rwanda n'abanyarwanda kandi utanga amahoro n'umutekano muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda turagushimiye kuko uri Imana yumva gusenga kandi kubasha gukora ibiruta cyane ibyo twebwe dusaba icyubahiro n'ikikugarukire mu izina rya Yesu Kristo amen amen amen, amen. Amen. Amen.